Ni kenshi twagarutse ku bisa n'imigani idasanzwe y'Abagereki n'Abaroma igaruka ku bagabo b'ibihangage mu butegetsi n'intambara nka Hercule, Hector, Achilles cyangwa se Achille n'abandi bantu bagiye batazirwa kugira n'isano cyangwa se gukomoka ku mana kuko mu myemerere yabo n'imigani yabo igaruka byose byaba ari abantu bamwe. Elohim ubundi ni izina ryitwa iry'Imana, kimwe n'uko Yahwe naryo ari izina ry'Imana cyangwa se Adonai, n'andi menshi muzi avuga Imana imwe rukumbi, umuremyi w'isi n'ijuru n'ibibiriho byose. Ariko hari izindi nyandiko z'abanditsi benshi bibagaruka ku bwinshi bukoreshwa kuri iri zina Elohim kimwe n'andi mazina ahabwa Imana. Ubu bwinshi kandi bunigaragaza muri Bibiliya ifatwa nka kimwe mu bitabo biyobora abatari bake amwiyobokamana ryitwa monoteyizme, kwemera Imana imwe. None Elohim ni Imana cyangwa ni itsinda ry'Imana nyinshi cyangwa se si n'Imana ahubwo ni ibivejuru byahinduye isi bigaha umurongo ubuzima bw'ibyari biyiriho ndetse bikanarema umuntu nyuma yo kumutandukanya n'ibindi binyabuzima basanze ku isi. Nucikwe n'ibivugwa kuri iri zina n'impaka ryateje zigenda zinarushaho kubaka urujijo ruganisha ku kumenya neza imvo n'imvano y'ibyanditswe muri Bibiliya ifatwa nk'ijambo ry'Imana. Ubundi Elohim ni igiheburayi Elohim bikaba bisobanura Imana. Icyakora iri jambo rishobora kuba mu bucya cyangwa mu bwinshi. Muri Bibiliya y'Abaheburayi yitwa Tola. Nuko babivuga. Elohim ni ijambo rigizwe n'amagambo abiri. El rivuga Imana ndetse na Him bivuga ubwinshi. Iri jambo kandi nubwo ari igiheburayi rirajya gusa n'andi magambo nayo asobanura Imana nk'iryitwa Ilu ryo mu rurimi rwitwa Akadien n'iryitwa Elah ryo mu rurimi rwitwa Arameye cyangwa se ilah cyo kikaba icyarabu byose bisobanura Imana. Ariko iyo wengeyeho im n'akajambo gatuma ikintu wavugaga iyo wengeyeho im gihinduka ubwinshi, ariyo mpamvu nyine natangiye vuga ngo ubwinshi bw'iri jambo bwibazwaho bushingiye kuki. Kugira ngo wumve impamvu aba Elohim bashobora kwitwa benshi kurusha uko yaba Elohim bivuze Imana imwe rukumbi, hari urugero rutangwa mu nyandiko zimwe na zimwe nk'Imana yitwa Kemosh bivugwa yuko yari imwe mu zari zigize itsinda ry'aba Elohim bo muri Moab mu gihe yitwaga Astarte, yo yari Imana igize itsinda ry'aba Elohim bo muri Sidonia. Byumvikana ko aba Elohim byari nka Sena cyangwa se irindi tsinda ry'abayobozi, ariko abo bayobozi bakaba bafite ubumana cyangwa se bahabwa inyito y'ubumana. Icyakora muri traduction cyangwa se mu busobanuro bw'iri jambo ngo rishobora no gusobanura
un être surnaturel cyangwa se umuntu udasanzwe ukora ibintu bidasanzwe ari nabyo nyine abantu b'iki gihe iyo babonye umuntu udasanzwe ukora n'ibitangaza bavuga ko byanga bikunda bifite aho bikomoka ku mana cyangwa se umuntu akaba yifitemo ubumana in divinité iri jambo gurishwa no gukoreshwa havugwa un fantôme cyangwa se umuzimu mu kinyarwanda Elohim ni jambo ryagaragaye cyane muri za bibiliya nyinshi y'abatora cyangwa se izindi traduction nyinshi doreko muri bibiliya y'abaheburayi rigaragaramo inshuro zigera ku 2000 muri bibiliya akenshi iyo bagiye kuvuga imana imwe rukumbi cyangwa se imana ya nyayo kuri Elohim babanzaho ijambo ha bikaba ha Elohim bisobanuye le vrai dieu nanone ariko iri jambo ntago ryakoreshwaga mu kuvuga imana gusa kuko hari naho bitewe n'icyubahiro umuntu yahabwaga nk'umwami mu kiragano cya kera nabwo usanga muri bibiliya zo mu ndimi zitandukanye Elohim yarakoreshwaga kugira ngo havugwe umwami mu gitabo cy'intangiriro Genesis Elohim yiganjemo kurusha izina yawe byose nubwo bwose bisobanuye imana mu gihe Elohim yagaragaye mu gitabo cy'intangiriro Genesis inshuro 139 usanga Yahwe cyangwa se Yehova byo ryaragaragayemo inshuro 118 nubwo bwose ibutabigenderaho urebiye kuri bibiliya z'ikinyarwanda kuko mu kubihindura mu kinyarwanda hari ubwo izo nyito zigenda zihinduka ababihinduye bakaba bakomeza kuyita imana muri rusange aho gukoresha Yehova tugaruke ku mpamvu yo kwibaza kuri ubu bwinshi yaba muri tola cyangwa se mu zindi traduction za bibiliya usanga Elohim yarakoreshejwe cyane cyane mu ntangiriro ahavugwaga inkuru y'iremwa ubu bwinshi bwigaragaza nko mu gitabo cy'intangiriro chapitre ya mbere cyangwa se igice cya mbere umurongo wa 26 ahanditse hati mu rurimi rw'igifaransa Elohim dit faisons l'homme à notre image à notre ressemblance mu kinyarwanda bivuze ngo tureme cyangwa se dukore umuntu mu isura yacu ishusho yacu kandi tumuhe n'imisusire yacu hari bitabo bimwe cyangwa se bibiliya zimwe zahinduye mu zindi ndimi zo zishobora gusobanura mu kinyarwanda ziti tunamuhe na roho mwiyacu icyakora siko bibiliya zose zibivuga uretse n'uwo murongo kandi mu ntangiriro igice cya gatatu murongo wa 22 ho haravuga hati Elohim di voici que l'homme est devenu comme l'un de nous ibi biravuze biti dore none umuntu asa n'uwahindutse nk'umwe muri twe ibi birumvikanisha yuko uwabivugaga asa n'uwarugize itsinda ry'aba Elohim bafatanyije gukora uwo mushinga w'iremwa rya muntu ibitekerezo byinshi abateori y'abanditsi n'abasesenguzi mu by'iyobokamana bibajije cyane kuri ubu bwinshi ndetse banibaza ku kuba bibiliya ivuga yuko hari imana imwe rukumbi umuremyi w'isi n'ijuru ari nabyo iyobokamana ryemera imana imwe monoteyizme rishingiyeho ariko ikaba igaragaramo interuro zimwe na zimwe zishobora kunyuranya n'iyo myemerere abagerageje gusobanura bashyigikira iby'inyandiko za bibiliya n'impamvu iryo jambo riri mu bwinshi nizo interuro zikaba zumvikanisha yuko umuremyi atari wenyine cyane cyane ku bitekerezo bishingiye ku myemerere gatulika bahuje iri jambo Elohim na Sainte Trinité ubutatu butagatifu buvuga yuko imana itari imana imwe gusa ahubwo ko imana yifitemo ubutatu bushingiye ku imana data hakabaho imana mwana ariyo Yesu Kristo ndetse hakabaho na Roho Mutagatifu nayo ifatwa nk'imana Icyakora iki gitekerezo cya Trinité cyangwa se ubutatu butagatifu kibazwaho cyane ndetse benshi bemeza yuko kidakwiye gusobanura ubu bwinshi bugaragara mu ntangiriro kubera ko cyo cyaje nyuma biranumvikana ubutatu butagatifu bwaje nyuma y'imenyekana n'amavuko ya Yesu Kristo waje yemeza ko ari we Mesiya ari umwana w'Imana ndetse ko no mwiremwa rya muntu ibiriho byose ku isi yariho Ariko nanone abasesenguzi baravuga bati ese ibyo byahura bite kandi Yesu yaraje nyuma y'imyaka myinshi ibyiremwa ribayeho ndetse na Roho Mutagatifu
akaba yaragaragaye nyuma y'aho Yesu asubiriye mu ijuru akohereza Roho Mutagatifu ngo abane n'intumwa ze. Ubwo butatu butagatifu benshi bemeza yuko atari ubwo bwinshi twumva muri iyo nteruro, cyane cyane ivuga iti reka tureme muntu mu ishusho yacu. Roho Mutagatifu asate ni ibintu byo kwibazaho, nta shusho ku buryo wavuga ko nawe asa n'abantu ku buryo bufatika. Icyakora Yesu we nubwo bwose abo mu gihe cye batari bafite ikoranabuhanga ryo gusigarana isura ye, abahanga bagerageje gushaka uburyo ashobora kuba yarasaga bitewe n'aho yari ari n'ibyari bimukikije n'ubwoko bwe, byose bishobora kuganisha ku kwimajina cyangwa se gutekereza ku isura ya nyayo Yesu yari afite. Ariko Imana ntawuzi isura yayo, yemwe na Roho Mutagatifu ntawuzi isura ye. Bityo kuvuga ko bari kuvuga bati tureme umuntu mu ishusho yacu byaba bisobanuye ko Imana ubwo isa n'abantu. Iba ariko ubishyize kuri za nkuru z'Abanyasumeriya zigaruka kuba Anunaki, ari nabyo bihuzwa n'aba Elohim, bo niba bararebye umuntu bakamuha isura isa n'iyabo, byumvikana ko abantu Anunaki basaga n'abantu ndetse batunguwe no kugera ku isi bagasanga hari ibindi binyabuzima birimo ibigushu, ibitera n'ibindi bisabantu cyangwa se inyamaswa zo mu bwoko bwa primate byajyaga gusa nabo. Bityo bavaho ngaho bagira igitekerezo cyo kubiremamo ibindi biremwa bisa nabo neza neza, babikoze muri laboratoire. Ubu bwinshi rero bw'ijambo Elohim bwagarutsweho n'abantu batari bakeye. Bamwe mu bagerageje gushimangira ko ibyo Bibiliya ivuga ari ukuri kandi ari ihame, bavuga yuko nubwo bwose ibi bintu byari mu bwinshi iyo uvuze Elohim ariko bigakurikirwa n'interuro iri mu bwinshi, ngo bigomba kuba byarajyanaga n'icyubahiro Imana ikwiye. Ariyo mpamvu ushobora no kubona umuntu mukuru ukaba wamuvuga nk'aho ari benshi uti ni mwinjire. Gusa abasesenguzi nanone ntibahaye agaciro ubu busobanuro, kuko bavuga yuko ibi byo gukoresha ubwinshi ku muntu umwe bitewe n'icyubahiro wamuhaye ngo nabyo byamamaye kera cyane nyuma y'ivuka rya Yesu mu Burayi buteye imbere, ku buryo bitapfa koroha gukoresha iyi nyito muri izo nyandiko za kera cyane ngo uvuge yuko Imana nayo yari yavuzwe mu bwinshi kugira ngo yubahwe. Ngaruka ku baheza ngo nibo cyane cyane abagize ikitwa Nouveau Mouvement Religieux cyangwa se abasesenguzi biyobokamana, bo bavuga yuko ubwinshi bw'ijambo Elohim bivuze ko nyine Imana atari imwe, ndetse ko ibyo twita Imana imwe rukumbi n'ubwo bwose ishobora kuba iriho ariko iyaremye ndetse cyane cyane yaremye umuntu ishobora kuba itameze nk'uko tuyitekereza, yaba mu misusire ndetse no mu biyivugwaho byose. Aba byaragiye bemeje cyangwa se bafashe umwanzuro yuko byanga bikunda hariho cyangwa se hahozeho ibinyabuzima bidasanzwe, ibinyabuzima bifite ubushobozi burenze ubwa muntu, ariyo mpamvu abantu byabarenze bakabyita Imana. Uwitwa Jean Sendi numwe muri bo. Mu bitabo bye byinshi kimwe n'uwitwa Brinsley Le Power Tranche mu gitabo cye yise Le Peuple du Ciel cyangwa se The Sky People cyasohotse mu gihumbi kimwe na 1960 n'umwanditsi witwa Erich von Daniken cyangwa se Raphael, bose kuri bo Elohim ngo bisobanuye ce qui vient d'aho, abamanutse bavuye hejuru. Ibi bita bikumvisha yuko Elohim kuri bo bisobanuye aliens, kuko byari biremwa cyangwa se abantu sinzi uko wabyita ariko badakomoka kuri iyi si, baje ku isi bakagira ibyo bayihinduraho. Ari nayo mpamvu bidatangaje kuba niba bari bafite iterambere n'ubumenyi mu bya siyanse buhambaye kurusha n'ubwo dufite ubu ngubu, bitari kuba ari igitangaza kuba bare mu muntu bamukuye mu nguge. Uwitwa Michel Houellebecq we mu gitabo yise La possibilité d'inile cyiswe nanone Fayard cyo muri 2005 we agaruka ku kuba aba Elohim bari bafite itsinda rikomeye wakwita nk'idini ryitwa Elohimiste, bo bari bashishikajwe no gukora impinduka mu kitwa univers cyangwa se mu isanzure, aricyo ngo cyanatumye muri misiyo yabo baraje ku isi bakaba baratumye habaho ivuka ry'ibiremwa bishya bise umuntu. Nubwo bwose uko babiremye ngo byaje kugira impinduka nyinshi mu bihumbi n'ibihumbi by'imyaka, aribyo byaje kuvamo ngo abitwa abatoranijwe, byumvikana yuko
mu kurema umuntu bamukuye mu nguge bashobora kuba bari babizi yuko hazabaho ikitwa evolution nk'uko Charles Darwin muri teorize za evolution abivuga ariko haraho bizagera bikavamo ibiremwa byigenga nk'uko abantu bameze ubu ariko uko baba bameze kose harimo nguruhare rukomeye n'imiterere n'imisusire ikomoka ku babaremye aba Elohim cyangwa se aba Anunnaki ntawamenya muri abo bombi ni bande baremye byose ni ibitekerezo mbere yuko nsoza ibi ngibi byose ukibyumva uhita wibaza kuri Bibiliya igitabo kimwe rukumbi kigaruka kwiremwa uburyo iminsi itandatu Imana yayiremyemo ibiri ku isi yose yaba isi nyirizina ibimera ndetse n'inyamaswa ku munsi wa gatandatu ikarema umuntu ikamuremera umugore witwa Eva mu gihe umugabo yitwaga Adamu umuntu wa mbere waremwe n'Imana ibi biratuma nkugarura ku nkuru z'abanyasumeriya zivuga yuko aba Anunnaki cyangwa se ba Elohim nabo mu bo baremye muri bya binyabuzima byabo baremye babikuye mu nguge icya mbere cyabayeho bakise Adama Adama ashobora kuba ari we wahinduwemo Adamu niba koko ibivugwa yuko abanditse Bibiliya baragiye bakusanya inyandiko zo hirya no hino bashaka kuba baraguye kuri izo nyandiko z'aba Anunnaki bakabonamo iyo nkuru yiremwa hanyuma bakanaheraho ngaho bita Adam umuntu wa mbere waremwe n'Imana ibyo ngibyo nanone byajyana benshi mu kwibaza niba Imana nabo bantu naki aho bahurira Imana niba ari umuremyi wa byose byose mvuga harimo n'isanzure abantu naki cyangwa se abo ba Elohim turi kuvuga ko bari bivejuru ntago baba ari Imana ahubwo kuri twebwe abantu niba koko baba bararemwe n'ibi binyabuzima byavuye ku yindi mibumbe bashobora kwitwa abantu badasanzwe cyangwa se Imana ntoya kuko aribo baba barakomotseho abantu ariko nanone kuba Imana ihari uwashyize gahunda mu isanzure uwategetse ko byose bibaho uwo niwe wakwitwa Imana bivuze yuko inyito yitwa Imana muri Bibiliya no mu zindi nyandiko zose z'iyobokamana zigaruka ku Mana ikwiye kwibazwaho kabiri ese iyi nyito Elohim cyangwa se Yahwe byose bigaragazwa n'inyandiko nyinshi nk'aho byari itsinda ry'abantu kurusha uko yaba ari Imana imwe ruko nk'uko benshi tubyizera byatuma wibaza neza inkomoko nanone ya Bibiliya izo nyandiko zavuye hehe ikizwi cyo nuko inyandiko zigize Bibiliya ari ibitabo byagiye bikusanwa n'abantu batandukanye no mu bihe bitandukanye byumvikana ko byananditswe mu bihe bitandukanye mu kiganiro gitaha ntuzacikwe n'uburyo iyi Bibiliya yaba ushingiye kuri iyi nteruro igaragaza yuko Elohim cyangwa se Yahwe bishoboka ko atari Imana imwe rukumbi ahubwo ko ryari itsinda ry'Imana tuzagaruka noneho kubyibazwa nk'aho bisa naho bidakwiye kwizerwa cyane nk'ukuri kw'impamo ubundi kandi ariko Bibiliya yakabaye ifatwa niba yitwa ijambo ry'Imana ikintu utahakanya ndetse udakwiye no gusesengura bihambaye ushaka kugihinyuza ariko muri icyo kiganiro hari ababitinyutse ese bashingiye kuki ntuzagicikwe nitwa Trésor Pierre Chanel ndayisenga ikiganiro ni The Conspiracy.